numva abambwira none ndiziye mazigiye numva abanganyira none ndiziye mazigiye numva agahinda kabanakira none ndiziye numvise ko warenganijwe numva ko wagambaniwe none ndiziye nzanye inkoni kandi nzakubita nzanye inshyimbo kandi nzakubita nzaca agasuzuguro nzaca akarengane ndetse n'akamenyero kuko ndiziye ntabwo ari urajya kwanduranya kuri ntagara yakugize ati yagutwaye icya mbere ntarya aturutse iwawe, icyo ni kimwe. Icya kabiri, nta munyarwanda n'uyu umwe wigeze agira icyo abura ntagara ahari ngo icyo kintu kimugwe nabi uwitwa umunyarwanda. Niba urira minisitiri, nagira nkubwire ngo niba ugiye kuba minisitiri w'abanyarwanda cyangwa n'uzagushyiraho cyangwa niba waranagiyeho, nkubwire ibintu urimo ntaho bihuriye umwana w'umunyarwanda. Abanyarwanda kera baraturanaga bakabana bagasangira. Leta ya Kagame itaraza abanyarwanda basangiraga ku muhehu, abanyarwanda bagasangira ku nkoko imwe, umwe agatora ikijumba n'undi agatora ikindi, umwe agatora umwumbati n'undi agatora uwundi. Niba ari igikombe, ngira ngo murabyibuka igikombe cy'amata, buri wese yasomagaho undi agahereza undi, abantu bagasangira. Ibintu mwishoyemo ni ibiki? Mbabazi, ibintu mwishoyemo ni ibiki? Ko mwashinze guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro mukayishinga, harora ababwiye ngo mujya kwishinga. Niba mwarayishinze abantu bakayiyoboka, ibintu mutangiye ni ibiki? Bamwe bigize abavugizi b'abahutu, abandi bigize abavugizi bo kwanga abatutsi, abandi ibintu murimo ni ibiki? Reka ngaruke kuri Mwemayire. Mwemayire abageyagishije abandi bari muri guverinoma, abangishije Padiri Nahimana. Padiri Nahimana nawe unyihanganire, ngewe ikironge ndakivuga, nureba nabi umutwe wawe bazawusanga i Kigali, igihimba gisigare mu Bufaransa. Mba numva ngomba kumushyigikira, ariko ikintu gikomeye uyu munsi nuko ngiye kubabwira ijambo naryo ritoroshye. Ndabazi umwana w'umuntu ni muremure cyane, umwana w'umuntu arahindagurika. Mwampindagurikiyeho ndabareba, niyo mpamvu mba ngira ngo abandi babyumve rero. Uyu munsi nayo mbabwira ngo namwe Mayire sinzumva mwatangiye ngo yagira namwe Mayire yigire kuri Jean Paul. Ntabwo mvuze guverinoma, mvuze mwebwe tubana hano mu makomantere, muri chat, mu nkunga, mu biki, mwebwe namwe Mayire hafatira isomo rya university. Ejo atajyaho ngo ndabazi ndubira mimi ndabazi namwe Mayire abaguriza Jean Paul kugira ngo nani mumuvudukana cyangwa muteye hejuru avuze ibyo mudashaka, muzamuhindura ikindi kintu. Je nzajya mbabwira amako ndi umuntu mbana n'ubwoko bwose n'amahanga yose. Namwe Mayire rero abe yitonze. Reka nsome commentaire, buni nangiza gusoma commentaire. Nta bindi ndenza ko amakomantere menshi cyane, ariko commentaire yaziriye zose niyo witwa Ihorihoze 148 imaze iminsi ibiri. Ngayo nguko nanze kugira ikintu mvuga, mbahaye audio hirya y'ejo nabasomeye
commentaire ndangije ndababwira nti namwe Mayire abe yitegura ndababwiza ukuri ko nta ruhande narumwe ari mwe Mayire sinavuganye nawe ari Jean Paul sinamuhamagaye ari Karinzi sinamuhamagaye ari president sinamuhamagaye ari David sinamuhamagaye hari ibintu biza tukabireba tukabibona iyo tubabwiye ngo dufite izindi nkomezi ntabwo mubyumva naramuburiraga mu by'ukuri nta jungu umuntu waba warabimbwiye aze kunyibutsa ngo ati mako ibi warabivuze cyangwa ujye kukaraba mvuga ati ngiye ibibazo ndabizi nzaho byaturutse nuko bimeze hari ibintu ndeba nkabibona none rero ikintu navuga kuri ibi ngibi kubera ko ari mwe Mayire yagiye mu ngorane atushaka ati wowe ufite gahunda yo kugirira nabi guverinoma ushaka kugirira nabi president kandi president ari ku ruhande rwa mwe Mayire bari kumwe baravugana barakorana mbirebera mu biganiro none aka kanya David ati reka da barakubeshya ngiki kibazo twahezemo urujijo udukundi ibiki n'ibiki nicyo kibazo twahezemo aha rero mwebwe mwango mwaje muri politike ngo mukora politike aha rero niho hagiye kugaragarira ububingwa n'ubuhanga bwa politike aha niho hagiye kugaragarira ububingwa n'ubuhanga bwa politike tubayemo niyo mpamvu ubona abantu bananirwa mukagira ngo barananiwe hari igihe hari ibigenda bibananiza ariko aka ni akantu gato cyane kugatatura ntibisaba amasegonda ariko birasaba ubwenge ngaho rero singiye kubavugira ibintu ariko nituzajya tubabwira ibintu mujye mubyumva kandi mubyubahe mujye mubyumva mubyubahe hari igihe mudusuzugura ubwo urumva ko umuyaga uratangiye umuyaga uratangiye kwa mwe Mayire ariko ibi ngibi ni bisanzwe gusa naramubwiye ngo azagurize Jean Paul ntabwo nari nshatse kuvuga ibindi bintu bindi ntabwo nari nshatse kwanga ngo wenda se ngo hari ibyo nzi oya mu by'ukuri ntabwo ari uko nteye icyo mpamya cyo nuko ibyo twari twabibonye ubwo nawe ni umuntu mukuru ubwo arakurikiza inama za David cyangwa se areba icyo gukora ndumva ntagiye kure y'ibyo reka mbasigira aka karirimbo kandi yiziye numva abangirira none ndiziye mansigira numva abanganyira none ndiziye mansigira numva agahinda kabanakira none ndiziye numvise ko warenganijwe numva ko wagambaniwe none ndiziye nzanye inkoni kandi nzakubita nzanye injimbo kandi nzavubita nzaca agasuzuguro nzaca akarengane ndetse n'akamenyero kuko ndiziye